Ni mu gihe amaso y'amahanga akomeje kureba ikomeje kwera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, hari indi ntambara isa n'ikomeje kubera inyuma y'amarido ndetse n'amasasu, ariko nanone ikabishobora kugira ingaruka zikomeye kurusha imirwano ubwayo. Ni intambara ya politiki, diplomasi n'ubuhuza, aho buri ruhande rushaka kwigaragaza nk'urufite ukuri. Ni mu gihe buri munsi hagenda havuka abandi bahuza ndetse n'indi mishyikirano mishya. Murabizi neza ko mu minsi yashize habaye ibintu bibiri bikomeye cyane bikomeje ariko nanone gukurura impaka ku hazaza ha Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ni ku ruhande rumwe ubutegetsi bw'u Burundi bwatunguye benshi, ni nyuma yo gutumira Bujumbura abayobozi b'amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Perezida Félix Antoine Tshisekedi Chilombo hamwe n'abayobozi b'amadini. Ni mu nama yari igamije kuganira ku bibazo bya politiki bikomeje gufata indi ntera Kinshasa. Ni inama yabaye kandi mu gihe abatavuga rumwe n'ubutegetsi bashinja Perezida Tshisekedi gushaka guhindura itegeko nshinga kugira ngo azabashe kongera kwiyamamaza, ibintu bo bise kugerageza gukora coup d'etat cyangwa se gukorera coup d'etat itegeko nshinga. Iyi nama kandi yaje mu gihe imyigaragambyo yari iteganyijwe kubera Kinshasa yahise isubikwa, bituma benshi bibaza niba u Burundi bwarinjiye mu kibazo cya Congo nk'umuhuza wigenga cyangwa se niba ari umugambi wo kugabanya igitutu ku butegetsi bwa Perezida Félix Antoine Tshisekedi Chilombo. Ariko si ibyo gusa byabaye, kubera ko tugiye gukomeza tubigarukaho. Ni mu kindi gice cy'iyi nkuru, ihuriro AFC M23 naryo ryazamuye ijwi rikomeye risobanura uburyo rikomeje kugenda rikurikiranira hafi ibibazo bitandukanye. Ni mu itangazo ryabo AFC M23 ikavuga ko amahoro muri Congo adashobora kugerwaho igihe amahanga akomeje gukoresha ibyo yise ibipimo bibiri, aho bamwe banengwa abandi bagaceceka, nubwo benshi bashinjwa kutubahiriza ibyo amasezerano asaba. Ibi kandi birajyana nuko noneho muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ndetse no mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi naho ibintu bikomeje kuzamba, kubera ko birashoboka cyane ko noneho umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba ko ushobora kuba ugiye gufatira ibihano ibi bihugu byombi bibiri. Ni ibihugu bishinjwa kuba byungukira ku mahame cyangwa se wenda no ku bufatanye bw'ibihugu bigize uyu muryango wa EAC, ariko ibyo bihugu iteka ryose bikibeta bikanga gutanga imisanzu, bahubwo bagashyira imbere inzira zabo zo gukomeza kungukira ku bandi. Ni muri urwo rwego mu minsi iri imbere hateganyijwe inama ikomeye cyane izahuriza hamwe ibihugu bya EAC n'abakuru b'ibihugu, ariko kandi amakuru akomeje kujya hanze akemeza ko u Burundi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ko bashobora gufatirwa ibihano byose bijyana nuko batubahiriza cyangwa se badashyira mu bikorwa ibisabwa n'umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba. Reba hasanditse subscribe, tugiye guhuza izi nkuru ebyiri zanditswe n'ibitangazamakuru bitandukanye mu rwego rwo kugira ngo wumve ishusho ibikomeje kubera mu karere u Rwanda ruherereyemo, by'umwihariko mu muryango wa Afrika y'Iburasirazuba. Kino gitangazamakuru cyatangiye kigira kiti impamvu umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba EAC wakagombye gufatira ibihano bikomeye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo n'u Burundi. Kiti umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba EAC washinzwe ushingiye ku mahame y'ubufatanye, inshingano zisangiwe ndetse n'icyerekezo cyo guteza imbere iterambere rusange ry'akarere. Ariko ni muri iki gihe icyo cyerekezo kirimo guhura n'ikigeragezo gikomeye bitewe n'ikibazo cya mikoro gikomeje guterwa n'ibihugu bimwe na bimwe bitubahiriza inshingano zabyo zo gutanga imisanzu. Ikibazo ubu buyobozi bwa EAC bugomba kwibaza ni iki ngiki: ese umuryango w'akarere ushobora gukomeza kubaho igihe hari ibihugu byungukira ku nyungu z'abanyamuryango cyangwa se z'ubunyamuryango, ariko nanone bikanga kuzuza inshingano zabyo? Kugeza ubu ikibazo cy'imari muri EAC kimaze gufata indi ntera. Ingengo y'imari y'umuryango wa EAC mu mwaka wa 2026-2027 kuri ubu ngubu irangana na miliyoni zisaga 111 z'amadolari y'Amerika, nyamara amafaranga y'imisanzu ataratangwa ageze kuri miliyoni 80 z'amadolari, no kuvuga angana cyangwa se arenzeho 70% by'ingengo y'imari yose y'umwaka. Iri tandukaniro rikomeye ngo ntabwo ari ikibazo cy'imari gusa, ahubwo ngo rishobora no guhungabanya ishingiro ry'umuryango ndetse n'intego yo kwimakaza ukwishyira hamwe kw'akarere kose muri rusange. Ni mu bihugu bifite ibirarane byinshi cyane harimo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo n'u Burundi. Kuba bikomeje rero ngo kutuzuza inshingano zabyo byatumye ibindi bihugu bikomeje
guhura n'ibibazo kubera ko biratanga imisanzu bikerekana ko byakoze byose ariko nibyishimire kuba ari byo bikomeje kwikorera umutwaro wo gutanga uwo musanzu. Ni mu gihe nyamara ibindi bihugu birimo Burundi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byo biza gukoresha amafaranga yatanzwe n'ibindi bihugu. Ni ku basesenguzi benshi ngo iki kibazo ni ikibazo cyo kubura inshingano, ariko nanone ngo si ibyo gusa. EAC ngo si umuryango utanga impano cyangwa se wenda imfashanyo, ahubwo naho ibihugu bigomba guhurira hamwe bigashyira imbere inyungu za buri gihugu, iz'abanyamuryango, ariko nanone bigatanga umusanzu utuma uwo muryango ukomeza gukora. Ni ku ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikibazo cyakuruye impaka cyane. Kuva Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yakinjira muri EAC mu mwaka wa 2022 yungukiye ku bufatanye bwa politiki, ubukungu ndetse n'umutekano butangwa n'uyu muryango. Yahawe ubufasha bw'akarere harimo n'iyoherezwa ry'ingabo z'ibihugu bigize EAC kugira ngo zifashe mu guhangana n'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo. Ariko nk'uko abanditsi b'inyandiko babivuga, ubutegetsi bwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo ntabwo bwerekanye ubushake bungana n'ubwo kubahiriza inshingano zijyanye n'ubunyamuryango. Aho gukomeza gushimangira ubufatanye bw'akarere, uburyo Kinshasa ngo yakomeje kwitwara byagiye bigaragara nk'ubuzana ubushyamirane n'ibihugu byari bisanzwe bibarizwa muri uwo muryango. Iseswa ry'ubu butumwa bw'ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba, the East African Regional Force, ni mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ni kimwe mu byagaragaje ayo makimbirane. Ingabo z'ibihugu by'abaturanyi zari zaroherejwe nk'igisubizo cy'akarere ku kibazo cy'umutekano, ariko kutumvikana hagati yazo na guverinoma ya Kinshasa ngo byaje kurangira zikuwe muri Kongo ikitaraganya. Ni muri uwo mushinga ngo hakoreshejwe miliyoni nyinshi cyane z'amadolari ndetse n'imbaraga nyinshi z'ibihugu byo mu karere. Ariko uko byarangiye ngo byatumye hibazwa niba hari abayobozi bakomeje guha agaciro wenda ibisubizo bihuriweho n'akarere, cyangwa se niba bemera ubufasha gusa igihe bafitiye inyungu za politiki zonyine. Naho ku ruhande rw'u Burundi nabwo hari abavuga ko ibintu bikwiriye kongera gusuzumwa bundi bushya. Nubwo Burundi bukomeje kungukira ku nyungu z'umuryango wa EAC, ubutegetsi bwa Perezida Évariste Ndayishimiye ngo burashinjwa gushyira imbere amasezerano ya politiki n'ubufatanye bwa gisirikare kurusha amahame y'ubufatanye, ituze n'iterambere ry'ubukungu EAC yubakiyeho. Ni muri urwo rwego inama y'abakuru b'ibihugu ba EAC iteganyijwe mu minsi iri imbere ngo ishobora kuba imwe mu nama zikomeye cyane mu mateka y'uyu muryango wose kuva wabaho. Ni mu byitezwe harimo gusuzuma uburyo bwo gufatira ibihano ibihugu bikomeje kubahiriza inshingano zabyo ndetse no gutanga imisanzu mu buryo buciriritse cyane. Benshi barashyira mu majwi igihugu cy'u Burundi n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bijyanye n'ibirarane, aho bishobora kuzafatirwa ibihano ku kigero cyo hejuru. Abashyigikiye iki gitekerezo bakavuga ko byatanga ubutumwa busobanutse ko kuba umunyamuryango wa EAC bitajyana gusa no kwakira inyungu, ahubwo bijyana no kuzuza inshingano zawe nk'umunyamuryango. Bakavuga ko igihe cyo guhitamo ibyo umuntu yubahiriza n'ibyo atubahiriza ngo kigomba noneho kurangira mu buryo bwa burundu. Nta gihugu gikwiriye gukomeza guhubanganya imikorere ya EAC ni mu gihe gikomeza kungukira ku nzego zayo, ku mutekano uhuriweho ndetse n'inyungu z'ubufatanye bw'akarere. Umuryango ukomeye ushingira ngo kukubahana, kubazwa inshingano ndetse no kubahiriza amategeko. Ibihugu nka Kenya, Uganda, Tanzania, u Rwanda n'ibindi bihugu bikomeje kubahiriza inshingano zabyo uko bikwiriye, ndetse ngo ntibikwiriye no gukomeza kwikorera umutwaro w'ibihugu bikomeza kwanga gutanga umusanzu, ari byo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'igihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi. EAC yashinzwe kugira ngo ihuze Afurika y'Iburasirazuba, si ukugira ngo ibe urubuga rw'imikino ya politiki cyangwa se wenda intwaro zijyana n'urwitwazo rudashira. Niba uyu muryango ushaka gukomeza kugira icyerekezo ndetse no kubahwa, ugomba kubahiriza amategeko yawo ku banyamuryango bose, kabone niyo byasaba gufatira ibihano ibihugu biwugize. Ubutumwa EAC ikwiriye gutanga burasobanutse. Ukwishyira hamwe kw'akarere ni ubufatanye busesuye bushingiye ku nshingano zisangiwe, ntabwo ari uburyo bwo kungukira ku bandi cyangwa se kuri mwebwe mutagize icyo mutanga, ahubwo byagakwiriye kujyana n'ubufatanye. Ese muri iyi nama y'abakuru b'ibihugu iteganyijwe mu minsi iri imbere, Sebarundi na Tshisekedi baba bazafatirwa ibihano?
Reka iyi nkuru n'ubundi nyikomereze muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ni igitangazamakuru cy'Abafaransa nacyo cyashishimuye inkuru igira iti Uburundi bwabaye umushyitsi utunguranye mu bibazo bya politiki bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ni perezida w'u Burundi Évariste Ndayishimiye ngo yakiriye i Bujumbura abayobozi b'amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ndetse n'abahagarariye amadini, maze baganira ku bibazo bya politiki bimaze iminsi bivugwa muri Congo, cyane cyane ibijyanye n'umugambi uvugwaho guhindura itegeko nshinga. U Burundi ngo busanzwe ari umwe mu bafatanyabikorwa ba gisirikare ba leta ya Kinshasa bwatangije iki gikorwa mu rwego rwo kugabanya umwuka mubi umaze iminsi wiyongera. Ni mu gihe abatavuga rumwe n'ubutegetsi bakomeje imyigaragambyo bamagana ibyo bita ihirika ry'itegeko nshinga. Ubundi buhuza bwakomeje kugenda ngo bwiyongera, ariko nanone bwari busanzwe ngo ni nyuma y'ibiganiro byabereye i Nairobi, Rwanda, Doha na Montreal byari bigamije gushakira amahoro ikibazo cyo mu burasirazuba bwa Congo. Ubu noneho Uburundi nabwo ngo bwinjiye ku ruhando rw'abashaka guhuza impande zitandukanye, ariko kuri iyi nshuro haribandwa ngo ku bibazo bya politiki biri imbere mu gihugu. Ku ya 6 Nyakanga, Perezida Évariste Ndayishimiye usanzwe ari perezida w'umuryango wa Afurika yunze ubumwe EAC yatumiye Bujumbura intumwa zaturutse muri Congo. Ni muri izo ntumwa ngo harimo abayobozi b'ihuriro ry'amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi rizwi nka C64 barimo Martin Fayulu, Derise Sanga, Jean-Marc Kabuni ndetse n'abahagarariye Senko, ICC n'amadini y'abapentekote muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ngicyari kigamijwe muri ibyo biganiro kwari ugusesengura ikibazo cya politiki kimaze gufata indi ntera muri Congo. Hasigaye imyaka irenga 2 kandi ngo habe amatora ya perezida wa Repubulika ateganyijwe mu mwaka wa 2028. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi bagashinja Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo gushaka kuguma ku butegetsi ni nyuma ya manda ye ya kabiri kandi ya nyuma izarangira mu mwaka wa 2028. Ni mu mezi ashize Perezida Tshisekedi ndetse n'abayobozi bo mu ihuriro Union Sacrée ngo bagiye bagaragaza ko bashyigikiye igitekerezo cyo guhindura itegeko nshinga kugira ngo perezida abe yakwemererwa kongera kwiyamamaza. Vuba ahangaha inteko ishinga amategeko igenzurwa ahanini na Union Sacrée ngo batoye umushinga w'itegeko rigena uko referendum yakorwa. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi bakavuga ko ibi ngo ni ihirika cyangwa se ni coup d'etat izaba ikorewe itegeko nshinga, bagasaba ko habaho ibiganiro nyabyo bihuza impande zose zirebwa n'iki kibazo cyo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ni muri bo bakavuga ko ibyo biganiro bikwiriye kwitabirwa na M23 ndetse na Joseph Kabila wahoze ayobora Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ku ruhande rwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo ngo ntashaka ibiganiro bishobora gutuma ubutegetsi bwe bushidikanywaho cyangwa se wenda ngo bugabanuke cyangwa se wenda ngo habe hari undi wabwinjiramo. Abashaka ibiganiro bitarimo M23 cyangwa se Joseph Kabila kandi nabo ngo bakomeje kugenda bagabanuka cyane. Ni mu rwego rwo gushyira igitutu ku butegetsi abatavuga rumwe n'ubutegetsi bakoze imyigaragambyo ya mbere yabaye ku 12 Kamena, ariko yaje guhagarikwa n'igipolisi cya Congo gifatanyije n'umutwe wa FDP wegereye ishyaka riri ku butegetsi. Ni nyuma y'iyo myigaragambyo hateguwe indi yo kwa 8 Nyakanga, ariko iza kuburizwamo cyangwa se iza guhagarikwa mbere y'uko iba. Ni muri uwo mwanya nyine ngo nibwo Perezida Évariste Ndayishimiye yatumiye abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo Tshisekedi Bujumbura. Hari abasesenguzi bavuga ko ubu butumire ngo bushobora kuba bwaraganiriweho hagati ya Ndayishimiye na Tshisekedi ubwo Perezida w'u Burundi yagiriraga uruzinduko i Kinshasa kwa 22 Kamena. Ngivyo bishobora kuba byari byaganiriweho, ari nayo mpamvu twabibonye nyuma. Abasesenguzi bakavuga ko intego nyamukuru ya Tshisekedi ngo ni ebyiri. Icyambere ngo ni ukwirinda imyigaragambyo yari iteganyijwe ku ya 8 Nyakanga ko yaba, bityo akabona umwanya noneho wo kugabanya igitutu cya politiki. Ibyo rero ngo byagezweho kuko abatavuga rumwe n'ubutegetsi bahise basubika iyo myigaragambyo yabo maze bayimurira kwa 22 Nyakanga kugira ngo babanze barebe icyo ibiganiro bya Bujumbura bishobora gutanga. Icya kabiri, hari abavuga ko Tshisekedi yashakaga gutesha agaciro izindi gahunda z'ibiganiro zari zisanzwe zimusaba kumuhuza n'amadini cyangwa se kumuhuza n'abandi muri Angola, kuko zasabaga noneho ibiganiro byagutse kandi birimo M23 na Joseph Kabila. Bityo rero benshi babona ko Tshisekedi ashobora kwifashisha Uburundi kugira ngo ategure uburyo bw'ibiganiro butazamushyira noneho mu bibazo bya politiki. Hari n'abavuga ko inshingano ya Ndayishimiye ngo nukumenya neza ibyo batavuga rumwe n'ubutegetsi bifuza, hanyuma akabisangiza Perezida Tshisekedi Chilombo bosi we. Kugeza ubu ibiganiro byabereye Bujumbura ni
byahinduye imyanzuro y'abatavuga rumwe n'ubutegetsi kubera ko bakomeje gusaba ibiganiro byabo ko bihuzwa n'impande zose, kugabanya ubushyamirane bwa politiki, kurekura imfungwa za politiki, guhagarika gukoresha ubutabera mu nyungu za politiki, kubahiriza ubwisanzure bwa politiki n'uburenganzira bwa muntu, guhagarika ibyo kuvugurura cyangwa se guhindura itegeko nshinga ndetse n'imyigaragambyo bayigumishijeho. Maze uyu mwanditsi ati ese Uburundi bushobora kuba umuhuza utabogamye? Ngo hari abantu benshi bashidikanya ku buhuza cyangwa se ku bushobozi bw'Uburundi bwo kuba umuhuza utabogamye. Impamvu nuko Perezida Évariste Ndayishimiye afatwa nk'umufatanyabikorwa wa hafi wa Perezida Tshisekedi, kandi ingabo z'u Burundi zikomeje kugira uruhare mu bikorwa bya gisirikare bikomeje kubera mu burasirazuba bwa Congo. Iki gikorwa ngo cyongeye kuzamura impaka ku kuba hari abahuza benshi cyane muri iki kibazo cya Congo. Ni nyuma ya Nairobi, Rwanda, Doha, Montreal hiyongereyeho noneho Bujumbura. Hari abibaza bati ninde mu by'ukuri uzayobora ubu buhuza bwose? Ni mu buyobozi bwa Kinshasa bavuga ko hari itandukaniro hagati y'ubuhuza bugamije gukemura ikibazo cya M23 n'u Rwanda n'ubuhuza bugamije gukemura ibibazo bya politiki imbere mu gihugu. Ariko abasesenguzi bakavuga ko kuba nta rwego na rumwe ruhuza ibikorwa byose ngo bituma ikibazo kirushaho gukomera aho kugira ngo kigabanuke. Ese ninde wungukira muri iyi ntambara ikomeje? Hari abasesenguzi bavuga ko uko ibintu bihagaze ngo impande nyinshi zishobora kuba zifite inyungu mu gukomeza kubaho kw'iyi ntambara. Bakavuga ko AFC M23 ibona impamvu yo gukomeza kubaho ndetse no gukomeza ibikorwa byayo. U Rwanda nk'uko abanditsi b'iyi nkuru babivuga ngo rukomeza kungukira mu bukungu bushingiye ku bucukuzi bw'amabuye y'agaciro ndetse rugakomeza ngo gusobanura impamvu z'umutekano warwo. Leta ya Kinshasa nayo ngo ikomeza gukoresha iki kibazo cy'umutekano mu rwego rwo gukomeza guhuza abaturage bakabahuriza inyuma ya Perezida Félix Antoine Tshisekedi Chilombo, cyane cyane ni mu gihe ngo hari impaka ku bijyanye n'ihindurwa ry'itegeko nshinga. Nubwo hari abashidikanya ku musaruro w'ibi biganiro, ngo hari icyizere kimwe gishobora kuzajyana nuko inama ya Bujumbura ngo ishobora kuzatanga ibisubizo bifatika. Ngo habaye iyo nama batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Congo babona amahirwe yo kugeza ibyo basaba imbere y'inzego z'umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Ariko ikizamini nyakuri kizaba kuwa 22 Nyakanga, umunsi abatavuga rumwe n'ubutegetsi bateganya kongera gukora imyigaragambyo karahabutaka. Niba iyo myigaragambyo itahagaritswe cyangwa se itabujijwe, hari abemeza ko ubuhuza bw'u Burundi bushobora kongera noneho kugaragara kugira ngo bagabanye igitutu ku butegetsi bwa Perezida Tshisekedi. Ariko niba itazagira imbaraga iyo myigaragambyo, no kuvuga imbaraga zitegerejwe, ngo birashoboka ko igitekerezo cyo gutangiza ibiganiro nyabyo bihuza impande zose ko gishobora noneho gusubikwa igihe kitazwi. Nibyo tuzakomeza kugenda dutegereza mu minsi iri imbere.